Buri wese afite inshingano yo kubungabunga ibidukikije. Yaba amazi, umwuka duhumeka, isanzure, ubutaka, ibishanga, amashyamba, urusobe rw'ibinyabuzima n'ibindi bifitanye isano nabyo. Ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye ni ikiganiro cy'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije REMA. Ndabasuhuje inshuti bakunze ibikiganiro bidukikije inkingi y'iterambere rirambye cy'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije REMA ku bufatanye na Minisiteri y'ibidukikije. Abahanga bagaragaza ko ibidukikije bigizwe na muntu uza ku isonga yabyo, ibikorwa bye, urusobe rw'ibinyabuzima biodiversity nk'ibisimba by'amoko atandukanye, ibimera, mikrobe zitaboneshwa amaso ndetse n'indiri bibamo ecosystem, yaba iyo mu mazi nk'imigezi n'ibiyaga n'iyo ku butaka nk'amashyamba, mu butayu, imusozi n'ahandi. Bagaragaza kandi ko irari ryo shingiro ry'ubuzima ku isi. Imibanire magirirane hagati y'ibinyabuzima bigize uru rusobe ituma umuntu uri ku isonga y'ibidukikije abasha kugira imibereho myiza. Urugero, uyabona ibyo kurya, imyambaro, imiti, umwuka, amazi n'ibindi bikuye mu ndiri y'urusobe rw'ibinyabuzima. Indiri y'urusobe rw'ibinyabuzima kandi ifasha umuntu kubona ibikoresho yifashisha mu bwubatsi, ikamuha aho gutura, ndetse ikagira uruhare mu kurwanya imihindagurikire y'ibihe. Si ibyo gusa, kuko inateza imbere umuco nk'ahantu ndangamurage umuntu ashobora gusura, n'ubukerarugendo nka za parike zirimo inyamaswa n'ahantu nyaburanga umuntu ashobora kuruhukira. Nyamara ibikorwa bye birimo ibigira uruhare mu guteza imihindagurikire y'ibihe. Ibi bikorwa kandi bikototera indiri y'urusobe rw'ibinyabuzima, bigahindukira bigateza ingaruka muntu ubwe nk'uko abahanga babivuga. Urugero, umuntu mu gutunganya amafunguro akenera ibicanwa nk'inkwi byohereza imyotsi ihumanya ikirere, iyo myotsi ikagira uruhare mu guteza ubushyuhe bukabije ku isi, ibimera bikangirika, akabura ibyo kurya kuko haba hateye amapfa. Iyi myotsi ihumanya ikirere kandi ni ikibazo gikomeye ku isi ndetse no mu Rwanda, kuko usibye guhumanya ikirere bigatera imihindagurikire y'ibihe, ihumanya na muntu ubwe kuko umwuka ahumeye kuba bamaze guhumana. Iri humana ry'umwuka kandi ritera ibibazo ku buzima nk'indwara zifata imyanya y'ubuhumekero, aho imibare yagaragajwe na Minisiteri y'Ubuzima yerekana ko mu mwaka w'ibihumbi 2013 21 n'ibice 7% by'abantu bagiye kwa muganga bari bafite indwara z'ubuhumekero. Umuntu kandi yadacunze neza imyanda ituruka mu rugo rwe, hari ijya mu ndiri y'ibinyabuzima nk'amafi aba mu mazi agapfa n'izindi ngaruka zitandukanye. Birakwiye rero kubungabunga isano muzi umuntu agirana n'ibidukikije binyuze mu kubisigasira mu buryo bwose, ari nayo mpamvu Leta y'u Rwanda yashyizeho ingamba zo kubibungabunga hashyirwaho amategeko atandukanye nk'itegeko nomero 48 agakoni 2018 rigenga ibidukikije n'iryo mu 2021 rigenga urusobe rw'ibinyabuzima. Mu kiganiro ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye cyanone, turasobanukirwa byimbitse isano umuntu afitanye n'ibidukikije, impamvu dukwiriye kubibungabunga n'uruhare rwa buri wese mu gusigasira iyi sano. Nguhaye ikaze. Nabikomojeho ku bidukikije bigizwe na muntu uza ku isonga yabyo, ibikorwa bye, urusobe rw'ibinyabuzima biodiversity nk'ibisimba by'amoko atandukanye, ibimera, mikrobe zitaboneshwa amaso ndetse n'indiri bibamo ecosystem, yaba iyo mu mazi nk'imigezi n'ibiyaga n'iyo ku butaka nk'amashyamba, mu butayu, imusozi n'ahandi. Kandi abahanga mu bidukikije babigaragaza nk'ishingiro ry'ubuzima mu isi. Buri bwoko bw'ibinyabuzima muri uru rusobe bugira imibereho yihariye, ariko bikagirana isano ishingiye ku kamaro magirirane karemano food chain. Urugero, umuntu ntiyabaho adafite ibimera n'inyamaswa kuko ari byakesha ifunguro, imiti, kandi ubuzima bwe ntibwabaho adafite umwuka n'amazi bibyarwa n'imigezi n'ibimera, nk'uko inzobere n'abashakashatsi mu kubungabunga ibidukikije babisobanura. Ibidukikije nk'uko ijambo rivuga ni ibintu bizengurutse ikiremwamuntu, ariko ikiremwamuntu kiri ku isonga y'ibyo bidukikije. Hari ibintu bita biodiversity. Urusobe rw'ibinyabuzima ruri mu byiciro bibiri, ruri mu byo bita ibimera nk'ibiti cyangwa imbuto, hakabaho n'inyamaswa. Umuntu ni umwe mu rusobe rw'ibinyabuzima, abana nabyo, tuvuge nk'uko navuze ko hari ibyiciro bibiri. Iyo ufashe nk'ibyatsi nangwa ibiti birahumeka, umwuka bihumeka uwo bita oksijeni niwo bisohora bikinjiza uwitwa carbon dioxide.
yo oksijeni niyo ikiremwa muntu gihumeka gikenera ku gice ndetse cy'amakumyabiri na rimwe ku ijana ujanishije n'umwuka dukenera mu biti. Ubwo rero urumva ngo niba ikintu cyo kwisonga nko guhumeka gishingiye ku rusobe rw'ibinyabuzima rwo umuntu abana nabyo ni ikintu gikomeye cyane, ariko ntabwo ari icyo gusa. Ibyo turya byose ari byo bidutunga nk'abantu bikaduha ubuzima bishingiye ku rusobe rw'ibinyabuzima, ndetse na twa tunyamaswa nk'iminyorogoto niyo itunga ubutaka kugira ngo ibyo byatsi bikure, kugira ngo tubone ibyo kurya, tubone umwuka wo guhumeka. So urumva ko koko urusobe rw'ibinyabuzima ni ikintu gikomeye cyane ku buryo hagize ikigihungabanya n'ikiremwa muntu aricyo kibanza guhungabana kurusha n'ibindi. Inyamaswa z'indyanyama zirya indyabyatsi, ibimera, ibi nabyo bikabeshwaho n'ubutaka burimo ifumbire, kandi ifumbire itunganywa n'utunyabuzima tutaboneshwa amaso tuyikuye mu myanda y'ibisigazwa by'ibimera cyangwa inyamaswa zapfuye natwo dukesha kubaho n'izindi ngero. Guhungabana kw'imibereho magirirane guturutse ku iyangirika ry'indiri y'urusobe rw'ibinyabuzima n'ibidukikije muri rusange bihungabanya imibereho ya muntu uza ku isonga y'ibidukikije. Ingero z'ibi ziboneka ku isi yose ndetse no mu Rwanda nk'uko inzobere mu kubungabunga ibidukikije zibisobanura. Ibikorwa ni byinshi cyane, turatanga ingero. Umuntu nk'uko navuze akenera kurya, ariko mu byo ahinga nk'ubu cyane cyane igihangayikishije isi ni ibintu byo kuvuga ngo kugira ngo tubone dushobore kwihaza, ibyo bita food security. Twahinga dute? Ariko ku rundi ruhande ibyo dukoresha ni chemicals, ibinyabutabire bishobora kujya mu mubiri nanone bikawangiza, ndetse hari indwara ubuzo tubana nazo za kansa, za diabeti, z'umuvuduko w'amaraso, byose bishingiye ku binyabutabire biba byakoreshejwe. Icyo ni icya mbere cyihutirwa, ndetse kugira ngo twumve neza uko ibikorwa muntu bishobora kutugiraho ingaruka. Ariko ibyo binyabutabire birabanza ndetse bikangiza na twa dukoko tuba turi mu butaka dutunga ubutaka, icyo ni ikindi. Ariko hari n'ibindi bikorwa nk'uko dukora imihanda, ngira ngo ubu akenshi dusigaye no muri iyi sizo turimo imvura ahantu tugejeje. Iyo mvura ituruka hehe? Ituruka mu mihindagurikire y'ibihe. Imihindagurikire y'ibihe iba nayo iterwa n'ibikorwa bya muntu, iterwa no gushaka ririya terambere rishingiye ku nganda tukuka imyuka hejuru mu kirere, akaba ariyo tugiraho ingaruka. Imvura ikazagwa igihe kidasanzwe ku buryo ndetse igwa ku muvuduko utera imyuzure, ngira ngo ingaruka z'imyuzure twese turazizi. Ibikorwa bya muntu bikozwe mu buryo butateguwe nk'imiturire, barutwitsi, guhumanya imigezi n'ibiyaga, gutema amashyamba, gukamya ibishanga n'ibindi, bisenya ibidukikije ndetse n'indiri y'urusobe rw'ibinyabuzima nk'amashyamba, imigezi n'ibiyaga, bityo ibinyabuzima byabagamo bigapfa, ibindi bigahunga. Ihumanywa ry'ibidukikije nk'imigezi, ijugunywamo imyanda yo mu nganda nk'ibikoresho bikoze muri plastike, ibi byose byototera isano ibidukikije bifitanye na muntu. Bamwe mu baturage bavuga ko bamaze gusobanukirwa isano umuntu afitanye n'ibidukikije ndetse bagira uruhare mu kuyisigasira. Isano umuntu afitanye n'ibidukikije ituma tubona amafu, tugahumeka umwuka muzima. Yego, isano hagati y'umuntu n'ibidukikije ririmo, kuko ibidukikije bitariho nawe ntabwo waba uriho, kuko ibidukikije biratugaburira. Uruhare ngira ni uko ndinda bwa butaka kuba bwagira bwatemba, nkateraho nk'ibiti, ndwanya isuri. Ni urugero n'ibihingwa biteye bifata ubutaka. Nanone mu bidukikije nko ku migezi, umuntu agomba guteraho ibiti ku mpande, kandi mu gikorwa cy'umuganda tujya tubikora n'ubundi tugateraho ibiti. Twagize igihe cyo gufatanya na Decap W tujya ku biyaga, twagiye nko kuri Nyabarongo, twagerageje kwegeranya plastike ndetse n'amashashi tubirunda hamwe
ntekereza ko bafite amastoke y'ahantu babishyira hanyuma ariko ubwo ngubwo ni mu buryo bwo kurinda ko za nyamaswa zishobora kugaragara mu mazi nk'amafi ingona n'ibindi bitandukanye bikomeza kugira ubuzima bwiza twagiye dufatanya kugira ngo ibyo byose bigerweho Busanzwe hari gahunda za leta zo gukora umuganda no gukora amaterasi ndinganire ku misozi no mu ngo dushishikarizwa gutera ibiti hari n'ibyo dufatira ubuntu duhabwa n'imiryango imwe n'imwe ikorera muri aka karere ariko nanjye nibanda cyane ku gufata amazi mu ngo kuyaha umuyoboro muzima uri butuma atangiza urugo cyangwa se ngo yangize n'ahandi nkayahuriza hamwe aho ntuye hari ibyo bifata amazi hari n'ikigega gifata yo ku mabati mu rwego rwo kwirinda ko ayo mazi yasandara akaba yakangiza imirima cyangwa se n'ibindi binyikije mu mirima y'abaturanyi se n'ahandi uretse inzego za leta zirimo minisiteri y'ibidukikije n'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije rema imwe mu miryango itari ya leta nayo igira uruhare mu bikorwa bisigasira isano ya muntu n'ibidukikije twebwe ibikorwa dukora hari ibikorwa byinshi byagakozwe kugira ngo umuntu asigasire iyo sano ariko twibanze cyane kwihumanya twibanda cyane kurandura imyanda ya plastique ndetse no kurandura plastique zikoreshwa rimwe kuko twasanze ari kimwe cyangiza imibereho y'umuntu ku ruhare runini tubare nk'urugero plastique iyo zigiye mu mazi zangiza amafi bityo amafi ugasanga tubuza amafi yo kurya cyangwa se ugasanga bigiye izo plastique zihumanyije ya mazi tunywa mu buzima bwacu bwa buri munsi ugasanga natwe turanduye kandi kindi hari n'indwara nyinshi zituruka kwihumana ry'ikirere urabona ihabaye ihindagurika ry'ikirere imvura igiye yagwiraga se kigihe ikigwira ubona ko nibihe twagenderaga mu buhinzi no mu bibereho yacu yarahindutse imiyaga ahantu harasenyuka bira byose ni ibintu byagiye biterwa n'ikirere cyahindutse iyo turi gukora ibyo bikorwa twebwe twumva tuba tugize uruhare runini cyane wenda ntavuga ngo ni ijana ku ijana ariko byibura hejuru ya 70 tuba dukemuye ikibazo kinini cyane dusanga mu buhinzi dusanga mu ihumana ry'ikirere u Rwanda nk'igihugu giha agaciro ibidukikije rwatanze umurongo mu kubungabunga ibidukikije muri rusange ugenwa n'amategeko ndetse leta yanasinya amasezerano atandukanye nayo agaragaza ubushake n'umuhate mu kubungabunga ibidukikije nubwo hari intambwe imaze guterwa ni ngombwa kurushaho gukaza umurego mu kubungabunga ibidukikije kandi ibi ni inshingano ya buri wese nk'uko inzobere mu kubungabunga ibidukikije zibivuga hari byinshi byakorwa ndetse byatangiwe no gukorwa kubera yuko irihungabana ari ryo guhungabanya ibidukikije bikatugiraho ingaruka bimaze kugaragara icya mbere u Rwanda rwakoze cyangwa se rukora nk'igihugu no gushyiraho za policies gushyiraho ingamba bivuga iki rero byo urumva ni za policies ariko zigomba gushyirwa mu bikorwa n'abaturage nawe nanjye hari abanyamakuru hari abahinzi ari aborozi nk'ubuhinzi ubuhinzi akenshi tuvuga amaterasi kandi amaterasi arakora koko ariko akorwa te cyangwa se imiringoti iyobora y'amazi iyo habaye imvura nyinshi yo kugira ngo idatwara bwa butaka uruhare rwabo rero rw'abaturage mu kugira ngo ibi bigende neza ni uruhare rukomeye cyane nta n'ubundi buryo ndetse ndeba tuzabigeraho niba umuturage atabyumvise ngo abikire ku isonga abigire ibye noneho uruhare rwe rugaragare koko mu nyungu zo guhangana n'imihindagurikire y'ibihe zo kurengera ibidukikije zo kubana neza n'urusobe rw'ibinyabuzima kugira ngo natwe tubyungukiremo bitugireho ingaruka nziza Wari uzi ko umuntu ari we kiremwa kigira uruhare mu kwangiza urusobe rw'ibinyabuzima indiri yabyo n'ibidukikije muri rusange ugereranyije n'ibindi biremwa kandi ari byo akesha kubaho Wari uzi se ko wagira uruhare mu kubibungabunga wirinda guhumanya imigezi gutema cyangwa gutwika amashyamba ibikorwa nk'ubushimusi bw'inyamaswa n'ibindi
Nanshoreje ikiganiro ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye cy'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije REMA ku bufatanye na Minisiteri y'ibidukikije. Naho ubutaha. Ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye ni ikiganiro cy'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije REMA.